Wamaye akazi arahemba mva hejuru nirije igisheke cyane. Mvira mu rugo. Hoye mvira mu rugo. Uno rugo ntaga ari urwawe. Wewe wamaye akazi. Ushaka undi mukozi ni muri ya ntani. Urasi yari umukozi. Yari umukozi nose uri kubona yasama amaye akazi yari umugabo. Urukona yari umugabo wanje none. Uriya ni boss. Ntago kuko ntago yamakaza ari umusivili. Akurazi mabuja. Urana nawe kubashya ari kintu kinye kukubwira. Urange ndi n'umupfubuzi. Ngo iki? Uzi ko byarangira ugumya? Buranda pfubura. N'ibyapfubye ndabipfubura. None ujya kumbwira neza. Yakuga ne wumvaze nari tugende mu gikara. Nari mwiza. Tugende reka burandi. Byanje ndabishobora. Jesus! Jesus! Oh my. Akazi bampaye koko ntagashobora. Rero ko nta gisheke bajyanye ariko. Yamaye ikindi giko cyumye. Yamaye. Bose aramita ariko ikindi kije nagaje bukimenye. Wewe ndebera. Kusha. Kutika. Kaname mabusha. Jesus! None siri gukora iki hano? None siragwamaye akazi ko kurindira bishike. None si yindi mirimo iri mu gikari bwo nago wayikora. None nibabyema ubwo kugura bukimene. Kinga igipangu uza gukorera indi mirimo ukora. Ibisheke nibyo uzabona urinda buri gihe byonyine. Ako nibabyema ntuvuge ho babyibye se nindi urajya kurira igipangu hano urabona igipangu cyarabizitiye. Ubwo yandi uzayama yose. Uzayama yose nibabyibye. Uzayaguhaye kanje kugikira. Banguka aho ngaho. Ntago njya mu gikari. Nigute boss yabaye inama y'akazi ko kurinda ibishiki. Ko bakamana kandi ko kujya mu gikari ko koza amasane ko kugira. Reka nawe nabyemesha. Ndagoma ku kazi bamaye cyangwa nitahira. Ntago nasuzugura mabuje. Kuko ni muma agatubutse. Kapfe kujyayo rwose. Aya nako nisubiyeho. Naho njya ahubwo reka njye kwinywera urwago. Nibashaka bame mama. Abesha kanga ahubwo reka nyine kino gipangu. Nashaka mama shaka nigiye kwinywera iki. Nago yambuze urwago we. Nago yambuze urwago. Cyangwa Niko sha amakuru yawe akindigerezo muri iyi minsi. Niko sha ugatiri gukasha nane nabishakaga ubusumoye. None se uri mu biki hano shaka? Genda ubusumoye. Uri mu biki nyine? Ugikabu cha mabuye. Genda Abesha uri umusazi. Nanjye gukora siporo. None se uri gukora iki? Nari ndi hano ndimo gukora agasiporo. Ninjya ngo ndeye ko ibintu byavano hasi mu mabuno bikaza mu nda. Akazi ko kurinda byabishike. Ibisheke. Rero boss yamaye akazi ko kurinda ibishike. None mpabuja amaye ko kujya koza amasane mu gikari. Kandi ngiye kwinywera urwago hara ku busate. Kandi akazi nabo gashiraga. Kandi urwago nasanga rwashije. Icyo nicyo ahubwo wowe akazi nkurinde ibyo bisheke. Ujya kunywa urwago. Akazi nago gashira. Nengwe nambikwereke usigara ubiri. Nyereka ibyo bisheke. Nyereka ibyo bisheke. Tugendesha. Nini ubu gufida. Igiteke cyo kurinda nini?
ntabwo ari kimwe. Dore ni ibi ngibi. Ni iki ngiki se? Birebe neza. Ndabona n'ibitoko nta n'umuntu wakira. Ibitoko ni iby'iwanyu sha. Ushaka wanagisiga kwigendera ikintu ya muntu. Ariko sha ndasanga urabibona? Ndasanga hari na kimwe cyavuyeho. Ni bingahe? Warabibaza. Ndaguha amabere ya. Warabibaza. Bisage ni icyo. Icya 11 ni icyane. Kajya kwinywera urwagati. Zigiriye nkoni. Ndaje ngiye ku muhanda gato. Uzanire kandi. Oh my. Naho ubundi se muhaye akazi. Ariko mwetange kwatsa. Abirinde sha. Ngiye kwa Murokore kwinywera kagwa. Rwose zawe mukozi nta kibazo. N'ubundi bamaze amezi yangahe batamenye. Agenda n'inzanagaruka. Ntabwo reka ndi gutera kanegenda. Ndakuzanye hano. Ndewanzanye hano. Oye, ngende ku kazi kanje. Mumva ngiye ku kazi kanje rero. None se ubundi muri igipangu. Igipangu harafungwe bampaye akazi ndi nakunda kiriya gisheke. Urambaze. Urukazi nashatse rurananiye none ntimbwa nije kunese urebye ipantaro wambaye nase ukwiriye gukora hano. Aga mafaranga nagapangiye sinshobora gusohoka n'akajyanye. Ninde se yaguhemba? Wewe wampaye akazi. None se waje gukora mu rugo Araboma mwarabona mwaravutse ku ntuza nziza. Nirwa mutegeka mwicaye. Nasa ndaguhaye akazi. Wampaye akazi arahemba mva hejuru nirire igisheke cyane. Mvira mu rugo. Hoye mvira mu rugo. Mu rugo ntaga rungwara. Wewe wampaye akazi. Ndashaka undi mukozi n'imburi yantaniye. Urasi yari umukozi. Yari umukozi nose rukubona yarama amakazi yari umukozi. Rukubona yari umugabo wanje none. Uriya ni boss. Ntago kuko ntago yamakaza ari umusivili. Ni boss wawe ariko ngiye mvira mu rugo ugenda. Nago nshaka Nesura numurano umukozi. Vogerera mu rugo tugende. Ahubwo rata mabusho. Yeho wanyihera akazi. Niba yari umukozi yarambye ngo ndinde kira gisheke ukanyihera akazi. Nzajyana na gukarabya byose nzajya ndabikora. Nkarabya uri umugabo wanje. Hoye bana gukarabya da. Nivugiraga gukaraba bugisi nagukarabya rwose ukamakazi rwose. Areba ko nabona amarariro pe. Ndashonje. Ngende kumagusekera mu gipangu. Urana nakubashyira ikintu atinye kukubwira. Urange ndi n'umupfubuzi. Ngo iki? Uzi ko byarangira ugumya? Bana kubura. Yapfubye ndabipfubura. Ngwino ujya kumbwira neza. Njye kubwa ne wombaze nari tugende mu gikari. Nari mbizi. Tugende reka burani. Burya ndabishobora byose. Buriya twajya no kubyiba mu kanya. Ibirashiki nibyo byanjye, biriya nibyo byanjye. Buriya twagenda twomboka tukagenda tugashaka ukuntu tukiga. Nari bimani twagenda mu basore banjye. Tuyobore niba uhazi. Oh my God. Hey, Jesus Christ of Nazareth.
urandabira irambwa yibuka turabibitwiruka hari kituyangije ranyana yimbwa ifite inkoni wagira ngo ingana nk'ifuni turi bazima abantu bajya kwiba bakajya bagasakuza bibo ntabwo basakuza turi ibicucu kandi mu gahanda abantu bagasakuza akamfite agatekerezo mpamvu kire nsanga bakikwiruka mureka dusubireyo twagiye tugende mwana umugabo abana bakancika koko ariko ibyana byawe ukabona ntigaruka biriya urabona nasanga bazi ko bandusha ubwenge bashobora kuba banyitsinze bakabasubiye kansubire kureba ngaho ntihagira urabona kino mwere urabona ziriya nge turara ariko ubu dufite mwako koko mwakagira imana mwe nkako watubyukiye ubundi turadahehe simbizi ubu ngubu inzara irerwa twica buri munsi tujya kugenda tupfa kugenda wenda turabona hano tugende tugira inzira mbi ariko sha uri kwirukanga se kandi naragusigiye akazi kanjye ubwo wagakoze neza sha nitanga ari na kimwe cyavuyeho ayo naguhembaga ayo nari kuguhemba ubundi ko uramemba wowe uri boss harasigara hose wowe uri umukozi wowe uri umukozi ndakubwisha wowe uri umukozi umva mubwire utama amafaranga yawe umva uzomuha muri kwa Karoli yo kwa Karoli cyo tubyihoreye ntabwo nyiri gukorera inzoga uzomuha muri kwa Karoli impamvu mbaza uti impamvu ni iyi ntabwo nakirwa ngurukana igeze ngarakoze haje kwibishake ngo umembe inzoga urama amafaranga nobwira ko urama amafaranga igisheke urama amafaranga ntabwo oyi urama amafaranga wako ibisheke byanje wabiri ibisheke oya nabirinze nase ubu ngubu uri ku kazi sha umva rero ni wewe ushinzwe biriya bisheke hari ibyana bije kwibisheke birancika mbuzana ibirenge ubu nandimo kubyirukanka ahubwo fasha tubishakishe nta na kimwe batwaye fasha tubishakishe nta kibazo wigenda ngo Oh my God. aranyishe sha goodbye good ndagushimiye wowe ugejeje muri aka kanya kireba video yacu niba wakunze ibyo dukora kandi ukabona dufite icyerekezo kora like kandi niba wifuza kuzajya uhora ureba video zacu zitandukanye kora subscribe niba ushaka kutumenyekanisha ku bandi bantu ukumva ushaka kudushyigikira kugira ngo n'abatatubonye batumenye kora share usharinga abantu benshi cyane abantu bo mu magurupu abantu bo kuri WhatsApp ubasharinge byibuze babashe kutumenya natwe byishimo ukuyemo nabo babikuremo turabakunda cyane niba ukunda komedi zacu uzajya uzirebera ahangaha kuri Smart Comedy Umucyo kandi niba udakunda komedi nyarwanda ukabumva wifukundira filime nyarwanda cyane ko zo zikunze kugaragaramo ibintu bikunze kubaho mu bantu b'iki gihe ikindi kandi ziranigisha niba ukunda filime nyarwanda jya kuri channel yitwa Isanamitima Films niba ukunda imbyino cyangwa se dansa nta yindi channel wareberaho abana babyina neza ni kuri 8 Dance. 8 Dance niyo channel yonyine iri gucaho utuvideo dutoya tutarambiranye video ureba nturambirwe n'abana babyina neza kandi bajyana nta yindi channel iri bubarebereho na 8 Dancers. Ikindi kandi izo channel zose ujye uzikurikirana kugira ngo tuzamure. Urakoze cyane turagushimiye wabanye natwe urebye iyi video kayisoza uri umunyamahirwe kandi turagushimiye. Urakoze cyane ujye uhora udukurikirana kubw'urukundo rwawe natwe turagukunda. Goodbye.